abisi aho muri Kenya ku ruhindisha akurenganyije ari Randani muri Great Britain uramubwira iki ibi nari kukurenganya moko bikaze cyane yego naje ruhinda ubu ndenganyije ho kagira imana yewe arumva makana ubwoko ariko sivye nyine nk'ubwoko mukora mu bw'ubuhimba no kari bwo satellite za Rwanda zirabyumvisha ruhindisha abanza akubwire zirabibona ngo kumunyamurenge nzibi uyo kumututse je na mambi vuga kuko eh murenge ni jambo rya politike riranga ariko eh ariko bidasobanuye kuko ntari umututse eh abateye guhindura ngo babe kubwoko kwinyito babitaga mbere hanyuma bitwa abanyamurenge byo byari impamvu ki nazo zidusobanurire kumbe defender sobanura birambuye Niki Sobanura Coronel Mwari mubizi Nyuma y'iryo tarindizi Igikundi cy'ababembe kikaza kwitwa abanyamurenge na nubu hari abatabyemera ko ari abanyamurenge kandi ari abanyamurenge ntibabyemera kiriya kintu cyitwa abanyamurenge bakizanye ku gahato arakibacengezamo barakiyita nyamara ntabwo umunyamurenge ari ubwoko umuhanuzi Mariam yaje kukibabuza ababuza kutongera kwiyita abanyamurenge ko bazabizira igihe kimwe Muri Zaire DRC bari barikuye Hanyuma politike irisanzwe bifata kuko nguko kwa barishizeho sinjye warishizemo sinafutse musange ndi umunyamurenge wasanze uri iki ariko navutse nzi kuko banyita ko ndi umututsi ariko bitwa abanyamurenge imurenge ugaragaje ubwoko bubiri ku bantu bamwe tekereza igitotezwa sukuraswa ni gute iki sobanura muzimo gutotezwa n'ukuraswa sobanura ubwo buryo tusobanukira ubwo kuzabambo rutwawe cyagira ugukurikirana tuhagira urubanza ugatangira kureka waza kureka ingoge kureka wakwambo yutwawe abanyamurenge abatutsi byombi bihaya ubwoko izina rimwe niba byose ari ubwoko niba se mufite abanyamurenge b'abatutsi mukagira n'abatari b'abatutsi niba se abanyamurenge ari ubwoko abatutsi akaba atari ubwoko niba se byose ari ubwoko iwanyu niba se byose mubihuriraho niba se hari byo mudahuriraho ngo nibyo wasobanurira abantu ugasanga wa wundi waregeye nawe aratukwambuye akwambuye n'utundi wari usigaranye uregari uregera zikurikira urazigwa nkuko bimeze mu Rwanda ugahora mu buzima bene ubwo ngubwo bw'ubukoroni bw'abandi baturage bene muturanye cyo kimwe nk'abanyarwanda ko babayeho nabi babanye nabi mwese mujya kwifatira kuri leta ariko akanga akaguhinduka ngo yayo ngo wowe uri umunyarwanda ngukwiye kwambuka urubyawe aba yarabikuye he ukagisha mu gihugu cawe ufite amatungo yawe uragishe mu gihugu kirimo tambarari
ko mu Rwanda iyakwa kwita umunyarwanda yabikuye ni mbatari we wabimubwiye yarabyose ubihaye leta ukabiheza gusa umuntu gusa wi ubaye kugira kagatitire bitaja muri leta bitaja kurubuka muri leta inkiko mukarebisha amaso mukabona zirarenze ziragiye kuki mutabarega muratakirane Inzego z'ubuyobozi zanyu mwishyiriye nyamurenga nari nsanzwe ndi umututsi he narabibabwiye seza mpisha ngo nibyo mwereka ko mwirwa mukina gakino mugakinisha abacuramye mu bwongo bakumva ko barwanira ubwoko nyamara barwanira ibihimba n'umwakomeje gukwereza mu karere cyane cyane mu Rwanda kugeza aho ngaho mwe mwisi murenge abanyamurenge nibyo mwabise ni wajya kubyivugira aho ngaho sinjye babikuvugiye kurantegera mbere yuko mba umunyamurenge nari umututsi katankaras ageze muri Kongo ngo mwita abanyamurenge n'igihe wajya kugitanga ukavuga ko ngo rero ubututsi ntaho bwagi ko mutari ubwoko none uyu munsi uje kubyereka abantu ko ari ubwoko nyamara mbonye icyatumye mbikubaza ahubwo n'igihe umukozi ushaka kugereka ubu bucakura bwanyu bucakura ignominias kuba umunyamurenge ntibikuye kuba umututsi mwihanganirane ibyo bizarangira Imana irabizi mu Rwanda hose duhindisha koronel mu karere hose muri Afrika hose ku isi hose gute itotezwa rya gihe rya buri gihe sobanura amisi ndagushuhuje duhindisha abanza tubwire bataritwa abanyamurenge bitwaga baki mbere bitwaga ngo iki noneho wibuka kuko wavuze ngo rwo mwagaza mushikabera mwarimu ukagenda ukazunguruka Kongo yose niko yavuze montampamvu ibyo uravyibuka arabyibuka arabizi none siko twara mahoro yego tunezerwe neza ni ihe mpamvu iryo zina ryanyi kandi tutararyamanye Irwanda mu FPR inkotanye mwizvanze mute noneho nimba mwara mahoro banzu byibaze rero cyari iyo gukora iki satellite zirakurikira ye cyaza mwani pamvu ya tribalisme ivangura gitutege ni mutege matwi yanyu kwisi yose